나기 쉽게 찬 높이 허리 뚜란 다시 매네 니가 누아 군의 쉐사 우리 피스토 너무 피지 무모라지서 세우피네냐 예수 나시미입니다. 맞이 미스 인테체레자 쿠빈후 twese tubamo nanye ndimo nawe urimo cyangwa ibyo wabonye bijyanye n'ibyo tubamo byo gusenga mfashe kubitekereza ariko bihuze n'icyo birivuga unabihuze n'icyo Yesu yavuze yureba ikino gihe ukuntu dukorera Imana cyangwa se impamvu dushinga isengero ububona hanini dushaka ko abantu batusanga mu nsengero tukababwira Yesu kandi simpamya ko abantu bose bajya baza mu nsengero banahakunda hari n'abatanahakunda n'abatashaka ariko iyo ndeba ukuntu Yesu yabikoraga najyaga mbona asanga umuntu aho ari naguha ingero Yesu yasanze Zakayo mu giti ntabwo yarindiriye ko amusanga mu rusengero cyangwa se ahaza mu giterane kamubwire ngo ntabwo naguha agakiza kuko ngo usanze mu gitari huri nawe reba kusanga umuntu uriye mu giti ukavuga ku byagakiza umusanze mu giti yasanze umusamariya akazi w'uburaya w'indaya amusanga ku iriba amubwiye aramubwiriza yagiye asanga n'abandi ku nyanja ukabona ubwo Yesu yakoreshaga kwabaga uburyo bukomeye noneho uwo yabaga asanze aho hantu akamukurura akamuzana bagakomezanya kino gihe usanga umusengero dufite induru urusaku akamo dushaka kubwizanya hagati yacu ariko ndeba usanga Imana yadutumye kujya kubwiriza abatazi Yesu hanyuma n'abamaze kumubona hakabaho urwego rwo gukomeza abo ngabo baje ariko akabaho n'uburyo wujya gushaka Yesu tumushakira hanze y'isengero kuko abatazi Imana niho baba ari abenshi baza mu nsengero gusa umuntu abasa imyaka 30-40 mu rusengero atarahinduka nyamara hari undi muntu uri hanze twasanga utazi Yesu utaranamwumva wahindurwa n'ijambo ry'Imana ahashimi Imana se umwami wacu Yesu Kristo ihumure byose uduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yabo yose nasomye mu gice 19 muri Luka basanga inkuru z'ukuntu Yesu yagiye kwa Zakayo ngo agiye kwa Zakayo ngo abafarisayo barabyujujutira baravuga ngo agiye gucumbika ku munyabyaha kandi kuko nibyo iyo mitekerereze nayo twe niyo dufite Yesu we yaragiye gucumbika ku munyabyaha koko yabwiye Zakayo ngo umunsi ndarari wawe ariko Zakayo yari yaraguye yaravuye mu byizerwa ariko ashaka kureba Yesu bifite abantu bashaka kureba Yesu bakeneye urukundo bakeneye ko tububaha ko tubaha agaciro impamvu yagiye mu giti yumvaga uko abantu bamufata ariko na Yesu amufata ariko muri inyigisho nguha y'akanya gato Yesu akunda bari abantu ubona batagira mu nsengero barya ibyo ubona bishwe n'ibyaha kugira Yesu arabakunda ubitekereje nk'uko Yesu abitekereza ukumva urukundo ruraguhase burya wamubwira ko Yesu amukunda twero twabakiriye witeka dutegereza ko Yesu akunda bari mu nsengero ntabwo Yesu yaje kureba abantu babatije ntiyaje kureba abantu basanzwe bakora bari abaririmbyi habe nawe ukuntu wacijwe sinkuzi ariko Yesu yagushatse utazi mu rusengero aho ruri utazi gusoma Bibiliya utazi naho bicara mu rusengero uwo mutima rero gushaka abantu batari mu rusengero bari hanze y'urusengero ariko tukabikora mu rukundo niwo mutima uzana abantu kwa Yesu kuruta ko twicara mu rusengero ngo batubashake bahadusange Yesu ageze kwa Zakayo rero baramubaje bati kuki ugiye kwa Zakayo avuga ijambo rya nkubwire yaravuze ngo ntabwo umuganga avura abantu bazima avura abantu barwaye ukuvuga ko Yesu yaje gushaka abanyabyaha ko n'ukuri icyo Yesu yaje gukora wowe ubyumva ute yusomye rero muri 19:10 ngo Zakayo yahise yihana kamaze kwihana ngo maze Yesu aterura ijambo aravuga ngo mumenye ko umwana w'umuntu yaje gushaka no gukiza icyazimiye Yesu yaje gushaka ba bantu yubona bataza urusengero ruri ubona nta gitekerezo bafite kandi abonekera ni kwa rumeze ndumva rero nta gusengera muri inyigisho ikubwira ngo bikubere uko wizeye shaka umuntu ubona utazi iby'Imana umusango hari
mu gitarimo nurangiza umubwire ko Yesu amukunda unamubwire ko cyazanye Yesu ari uwo nguwo abantu bazi ko Yesu yazanywe n'abantu bazi aho urusengero ruri Yesu yazanywe n'abantu bafite za Bibiliya reka da yaje gushaka abanyabyaha Paul yaravuze ngo abanyabyaha nari uwa mbere reka gusengere uwo mutwaro ugire ukunda abantu batajya mu rusengero ubasha kubashyira Yesu namwe ndagushimye ko umutima wawe ari kugira ngo dushaka batakuzi bakumenye waje gushaka abantu batarakumenya nabavuye mu byawe kwero twatekereje ko wikundira baba mu rusengero ako nasanze ukunda abantu batakuzi kugira ngo bakumenye kumugisha rimwe ne data agira ishyaka ryo kujya kubwira bene data ko Yesu agira neza kandi abakunda urakoze abana mu zina rya Yesu amen Amor ahinduka